Bimeze gute bakunzi ba Kanyarwanda TV, twongeye kubasubiza mwe dukomeza kubana umunsi ku wundi, tugushimira wowe wamaze gukora subscribe kandi nawe utarayikora. Icyo usabwa ni ugukanda aho handitse ijambo subscribe mu ibara ry'umutuku, ubundi ukande no kukazogera ujye ubona amakuru yacu ku buryo bugiye butandukanye, cyangwa se nawe ukoresha biri mu rurimi rw'igifaransa ni ugukanda aho handitse abone, ubundi ukabukana no kukazogera ukajya ubona amakuru yacu uko tugenda tuyasohora. Rero tugarutse mu makuru y'imikino, harimo kugenda avugwa by'umwihariko hano mu Rwanda amakipe agera kuri atatu, AP, Rayon Sport ndetse na Gasogi United muri rusange n'andi make arimo kugenda avugwa. Ni Gasogi United rero ariyo twihereyeho ku munsi w'ejo, abakinnyi bashyashya ndetse n'umutoza Guy Bukasa wavuye mu ikipe ya Nyuki yari muri RDC bakoze imyitozo ya mbere ku kibuga cy'imyitozo cyabo kiri Rukomero mu karere ka Gasabo. Imyitozo yari yitabiriwe na Kensi, imyitozo yari yitabiriwe na meya w'akarere ka Gasabo. Imyitozo rero yagaragayemo abakinnyi 17 bari mu igerageza, gusa ngo bangaye muri bo ngo bamaze kwirukanwa batanu kwikubitiro, bahise basezererwa by'umwihariko kwikubitiro bahise basezererwa, haza no kwita hari n'abandi bari bakinaga muri iyo kipe ya Gasogi n'ubundi imbere yaho batari babashije kugaragara muri iyo myitozo ya mbere y'umutoza mushyashya Christian. Biza kurangira abo basore uyu munsi noneho bamaze kubasezerera birofisho bamaze kubasezerera. Ubwo rero ni Gasogi iri kwitegura icyiciro cya mbere. Ni Gasogi irimo kwitegura icyiciro cya mbere. Gusa muri abo basore basezereye harimo bajya nko kuri 7. Harimo Isa, ngira ngo niba abantu benshi bazi. Isa wakinye mu academy ya Ferwafa kakiriho, akina muri SEC, akina mu kibuga hagati. Hakaza na Amani wazamuye Bugesera, niyo nkuru Amani bakunze kwita Araba. Uwo musore rero nawe nyuma yo kuzamura Bugesera bahise bamwirukana umwaka wakurikiyeho, igihe ari Bizimungu yari afite Bugesera. Nyuma yo kuzamura ni ikipe ya Kensi nawe bahise bamwirukana, uyu musore se ko yazamuye yose ahita amwirukana. Ni ikibazo gusa hari abakinnyi bakunda bamenyeraho kuzamura amakipe, akenshi ukajya kubona bahise babirukana. Gusa muri iyi myitozo ya Gasogi bashimwe abakinnyi benshi cyane ba Bosco, uyu mutozo mushyashya yabashimye. Gusa ni abakinnyi dutegereje kureba ko bazagira icyo batanga kuri iyo kipe ya Gasogi. Muri rusange ikomeje kugenda itangaza abantu benshi cyane, bati gahunda yacu muri iki cyiciro cya mbere ntago tuje gukusuhuza abantu ngo dusubireyo, ntabwo tuje gutanga amanota, tuje guhatana ku kindi gikombe tutagitwara. Reka tunyarukire muri Rayon Sport. Gere gukinganye na Al-Ahly Omdurman hari Kigali, igitego 1-1. Umukino wo kwishyura uri mu byumweru 2. Rayon Sport yamaze kugeza ibaruwa muri Ferwafa isaba ngo yibwirire CAF ko itazakina umukino wo kwishyura muri Sudan. Ni amakuru yatangiye kuvugwa ku mugoroba wa ngira ngo abambere nibwo batangiye kuyamenya, aho ikipe ya Rayon Sport bitangiye kuvugwa ko itazakina umukino wa Al Hilal wo kwishyura. Aho ngira ngo benshi barabyibuka umutoza wa Al Hilal muri interview yatanze aho abanyamakuru avuga ko bishimiye kugaruka ku kibuga cyabo nyuma y'igihe batagikiniraho. Kuri ubu ngubu ngo Rayon Sport niba yakiriye hariya muri Sudan ku kibuga cyabo cyakiri 60 bizaba ari ibyishimo, ndetse biteguye no gushimisha abakunzi babo bagusezera iyo kipe ya Rayon Sport. Rayon Sport rero kuri uyu munsi yahise bishyira mu bikorwa ibyo byose byavugwaga ku mugoroba yuko ishobora kudakina uwo mukino w'ikipe ya Al Hilal. Itayandika iretire ibinyuza ku munyamabanga cyangwa se reka nkoreshe Ferwafa nk'umuvugizi mu bamambure babo. Ubwo Rayon Sport no mumambure wayo kugira ngo bajye kubwira CAF. Ntabwo yakwandika ntabwo yakwandikira CAF. Rayon Sport ni umunyamuryango wa Ferwafa ikaba umunyamuryango wa CAF. Hari inzego rero ibintu bigomba kunyuramo, nkuko rero umuvugizi wa Rayon Sport yabitangaje, akaba ari Nkurunziza Jean Paul yavuze yuko banditse ibaruwa ku munsi bo ku cyumweru babayandikira Ferwafa, ariko ku munsi w'ejo kwa mbere kuko hari habaye konje ntabwo twabajije kubona uburyo tuyibagezaho. Ati rero kuri uyu munsi wo kwa kabiri mu gitondo ibaruwa twamaze kwigeza kuri Ferwafa. Bimwe mu bikubiye muri iyo baruwa nuko kubera ikibazo cy'umutekano kimaze imisi kivugwa muri Sudani, imyigaragambyo y'itandukanye yabereye muri kiriya gihugu, abose bati rero ntabwo twe dushobora gufata riske yo kujyana ikipe yacu
mu gihugu kitarimo umutekano wizewe. Bati rero nk'uko tubishaka ko mubitubwirira kafu, mubatubwirire muti bashaka igihugu kindi kitari Sudani dushobora gukiniramo uyu mukino. Bashaka igihugu kitari Sudani, bitabaye ibyo ngibyo ikipe ya Rayon Sport bavuga yuko ishaka kudakina uwo mukino mu gihe baba bafashe icyemezo cy'uko bashyize umukino muri Sudani bitewe n'uko n'ubundi hari ikibazo cy'umutekano. Ikibazo cy'umutekano nyuma yuko Omar El Bashir nyine akuwe ku butegetsi, igisirikare kigahita kibufata, abasivile bakigaragambya ati turashaka ubutegetsi bujye mu maboko y'abasivile. Ni imyigaragambyo yamaze igihe kitari gito, imibare igaragaza ko abantu bari hafi y'ijana barenga bayipfiriyemo, ariko mu minsi ishize nibwo hasinywe amasezerano hagati y'abasivile n'abasirikare twagiye ko ubutegetsi buzahabwa abasivile. Mu gihugu hasa nk'ahagarutsemo agahenge gato, ariko ibintu by'umutekano nyine by'umutekano muke nabyo biracyahari. Gusa Rayon Sport kuba yandikiye kafu, kuba yandikiye Ferwafa ibigerageza igeze icyifuzo cyayo muri kafu, ntabwo bivuze yuko umwanzuro wihita ufatwa ako kanya. Haracyari amahirwe ko uyu mukino washyirwa muri Sudani, kuko kafu nayo izabanza ikorwe igenzura ryayo, ivuga ati se ahantu umutekano wawo twapfa kuwizera cyangwa iki kirego cya Rayon Sport gifite ishingiro, babanze nabyo babyanarize. Ubwo ndakeka ko umukino ngubu usigaje iminsi igera muri 12 cyangwa 11 gutyo, ngube hariya muri Sudani, turebe kafu icyemezo izafata. Kafu yo iki gusa makuru yo muri Al Hilal bo bavuga ko nta kibazo gihari, ndetse ko bo biteguye icyaba kuri Rayon Sport cyose bazakibazwa. Gusa ni Al Hilal ivuga gutya, nayo imyitozo yo kuza gukina Lyon ntiyayikoreye mu gihugu wabo. Nicyo kibazo gihari, ntabwo bitoreje muri Sudani baza gukina Lyon. Ubwo rero ikipe nyiri stade na nyiri umujyi wa Mdurumani yakoreye imyitozo iwayo. Rayon Sport rero yavuga ati bavandimwe bacu ba Ferwafa mutubwire kafu ko umutekano tutawizeye, bashaka ko badushyirira iyi match. Nabonye amahirwe menshi ari kuvuga ati kafu niyamuka ifashe icyemezo cyo kudakinira iyi match hariya ishobora kujyanwa mu gihugu cya Ethiopia. Gusa nta kintu kafu irabivugaho, nta mwanzuro ufatikura bifatirwaho ku bijyanye n'iyi match tour ya Rayon Sport na Al Hilal. Reka dutegereze turebe icyo kafu niwe mucamanza wa nyuma izavuga kuri iki kirego cya Rayon Sport. Kafu rero niwe mucamanza wa nyuma. Reka tunyarukire rero ku ikipe ya APR cyangwa se ikipe ihagarariye u Rwanda mu mikino ya Military Games. Ni ikipe iri mu gihugu cya Kenya. Imikino yatangiye kuri uyu munsi, amakipe amwe namwe ahagarariye ibihugu bigiye bitandukanye akaba yatangiye gukina. Gusa APR FC yamaze kugera hariya, ariko ikibazo cy'imirire none y'abasirikare ni ibibazo. Bafashwe nabi dore ko bacumbitse muri mu kigo cyangwa se nka University ya Jomo Kenyatta. Ni nko kuvuga ngo babacumbikiye muri IPRC Kigali. Ntabwo navuga ko bafashwe nabi, nyine ni imikino ya gisirikare, ugomba kubaho like a soldier. Ntabwo ari APR gusa, ntabwo ari Rwanda bose, abagariye ahubwo East Africa yose. Noneho ikipe ya APR nkuko tubikesha umwe mu bakinnyi baganiriye n'Inyarwanda, yababwiye ko we bo ukuntu babafashe nk'inzara irabishe hafi ya bose, ngo ntabwo bari kurya bitewe n'ibiryo barimo kubaha, ibiryo ngo bidafite karite, n'ibyo kuba bidafite karite sina byinshi nabyo, ubwo ni kantite. Noneho wabihuza ibyo byose n'ikirere batamenyereye, ahantu habi ho kuryama, mbega ngo serivisi zahariye aho bari ngo ntabwo bimeze neza cyane. Gusa ibyo biryo ngenda nabashaka kumenya ibyo ari byo, ngo ni akawunga n'isosi zisanzwe ubwo z'ibishyimbo bimeze gutyo. Ariko ibyo biryo ngiye nta kibazo mbifiteho, ariko none nimba bifite karite mbi, nimba bitetswe nabi nicyo cyaba ari ikibazo. Kuko nimba ari imikino ya gisirikare, ntabwo umuntu w'umujyane ngo umugire ngo abeho nabi, ngo ni imikino ya gisirikare. Abasirikare se babayeho nabi? Ntabwo ari byo. Ibiryo byo nta kibazo mbifiteho, ariko se karite yacyo, aho kuba niba batuye muri university byo urumva ari fair. Sinzi neza iyi mikino ya gisirikare kuko n'impamvu tuyigarutseho cyane. Ubwa mbere APR ijyanye ikipe yayo ya mbere, ntabwo twari tuzi uko ubundi bisanzwe bitegurwa, ariko ubwo nimba ari byo byateguwe, ni APR ifite intego zo gutwara igikombe.
nimba aho barara ari mu kigo cya IPRC ariko hakaba hari facilities nziza, hari isuku, hari ibyumba byiza, kuba barara muri IPRC sibyo nagiraho ikibazo, ahubwo si ibyo byumba bararemo aho hantu bari karite yaho ni iyihe, nicyo kibazo cy'aho hantu kuba bari aho ngaho hose muri iyo University ya Jomo Kenyatta, ikemangwaho yuko isuku muri rusange cyangwa se uburyo bafashemo bitari byiza. Gusa nubwo ibyo byose birimo kuba, ku munsi w'ejo izaba yaje mu kibuga, ku munsi w'ejo izaba yaje mu kibuga APRFC kina n'ikipe yaje ihagarariye Uganda, mu gihe kuri uyu munsi ho umukino uri bufungure irushanwa ku isaha y'isa cyenda n'igice za hano mu Rwanda. Ikipe ya Kenya bwagarariye Kenya iraza kubikina n'abavandimwe b'Abarundi. Ni imikino igomba gusozwa ku itariki 23 z'ukwezi kwa munani. Ikipe ihagarariye u Rwanda rero ubwo ni bazabara hano amanota, bagiye gukina nk'agashampiyona gatoya, bazareba iyabaye iya mbere, bazabara amanota. Ikipe y'u Rwanda cyangwa se ya AP izakina n'ikipe ya Kenya, ari wo mukino uzasoza muri rusange bakina ku itariki 28 z'ukwezi kwa munani, 23 z'ukwezi kwa munani. APR yari kamenya nimba yabasha gutwara iki gikombe gikunda kwiharirwa cyane cyane na Ulinzi, ariko ubu byahinduriwe ubwoko, bisigaye ari igihugu noneho. Ni nk'uko bahagararira u Rwanda. Yego, niko bahagararira u Rwanda. Ntabwo bikimeze mbere, byagendaga yitwa APR, maze nayo mpamvu yagendaga yanegirije ikajyanayo ikipe nke isa nk'aho ari iya kabiri, ariko kuri ubu ngubu gisigaye ari igihugu gihura n'ikindi. Ubu hari ntabwo hari APR, hari nubwo nayita nka Rwanda Military FC. Nuko rero byifashe nayo makuru yavugwaga hano mu Rwanda. None ku ikipe y'igihugu Amavubi nayo birimo kuvuga yuko umutoza wayo cyangwa se umutoza agomba kumenyekana vuba ahangaha mbere yuko u Rwanda rukina n'ikipe y'igihugu ya Seychelles. Gusa nubwo abatoza barimo kuvuga muri iyo kipe y'igihugu, harimo umutoza Constantine wanyuze mu ikipe y'igihugu mu za 2014, hakageza ku mwanya wa 68 ku isi, umwanya wa mbere u Rwanda rwagize mwiza. Hakaza n'umutoza Mashami Vincent ufite iyo kipe y'igihugu. Biravuga ko bashobora kwihabwa ari bomba ari babiri, Constantine akaba umutoza mukuru, Mashami akungiza, cyangwa se umwe akayifata ari we mutoza mukuru. Ariko Ferwafa yahakanye amakuru yuko bashobora guheza ikipe y'igihugu umutoza wa polisi Haringingo Francis akaba yamaze rero kuyahakana. Ubwo ndavuga Ferwafa. Nibyo umutoza naze ibyumweru 3 bibura, ubundi ni ikipe ni ikibazo mutoza ibyumweru 3 ufite match. Muraca reka muna icyakoze umuntu avuga ngo akabigasekwa nakeza yarebaga kure. Ibintu biranababaje no kuba birababaje. Ibihugu hafi ya byose byamaze kubona abatoza ari ababirukanye, ari n'abatarababona bari mu nzira yo kubabona. Ariko twebwe turakibaza ati ikipe y'igihugu n'ibyo ngibyo nabyo nuko abanyamakuru bagiye bakabaza ati ikipe biravugwa ko uyu mutoza wa ikipe y'igihugu mushaka, nibyo cyangwa ntago ari nta statement hari, nta tangazo ryo gushaka uhabwa akazi ryasohotse, ntaryo habe na gato. Ubwo rero ugasanga ni ikipe y'igihugu gifite ibibazo byinshi koko byo gukosora kugira ngo irebe ko zihazazishimisha abanyarwanda muri rusange babuze ibyishimo ku ikipe y'igihugu Amavubi. Nibyo rero byavugwaga mu makuru yiriwe avugwa kuri uyu munsi. Twe nka Kanyarwanda TV icyo tugusaba no gukanda subscribe, amakuru yose akajya kugeraho ku gihe kandi vuba byihuse, ukakanda no kuri notification ahantu hari akantu kameze nk'inzogera bw'abakoresha ururimi rw'igifaransa, no gukanda kuri abone, ibintu byose bikagenda neza. Nari bana Simplice ndetse na Mugisha Emi Calvin. Hasta la vista.